Nyumvira ibyo. Ubu ntabwo uri kumva ibintu nshaka, ubu ntabwo uri kubibona. Ndabigukumbuje. Nitwa Natasha, tuvukana turi abakobwa babiri, ariko wagira ngo baraturoze. Buri saha, buri minota, duhora twifuza, dushaka abagabo. Ako chérie, si ureba, si ureba ibintu uba unkore. Navuga ko umaze. Oya, reba ibintu uba unkore. Umaze iki? Maze iki se? Ntabwo mba Uraba mbikoze. tutari twatangira igikorwa. Ako se chérie, umva nkubwire, njyewe nimba ari kuriya ndeshya, urugero bigendeho. Ariko noneho. Ako chérie, reba ibi, njyewe nimba ari kuriya ndeshya, wavuga ngo njyewe. Ureshya, turaba tutari twagira, nkahita mbona akantu kameze ngo. Ako chérie, wagiye ushima ko. Oya njye. Nukuri. Oya. Ni ugomba Ikintu gushima, cyanzanye umva nkubwire. ni ukugira ngo unshimishe. Oya chérie, mu umva gihe nkubwire, njyewe ni utabishoboye. ukuri kw'Imana kamubwira, njyewe ni kuriya ndeshya kandi ugomba kunshima uko Nakubeshye, ndeshya. ngiye gushaka undi mugabo. Yego. Ako chérie, ubu se wabikora? None se ibintu nkoze hari undi muntu babikora? Ariko barabivuze ko abagore ntimushima. None Ako se chérie, ukoze iki? akantu nka kariya konyine, ndetse nimba nta mbaraga Ariko nari mfite, nimba nta mbaraga nari mfite. Hagize numbonana nawe byantera isoni. Ako chérie, ubu nguteye isoni? Ndi umuntu uguteye Njyewe isoni? ngiye gushaka undi. Ku izina ry'Imana. Ni ukuri. Ako chérie, wanze gushima. Umva, irongera, haguruka twongere tugende. Iruka, iruka, iruka chérie, iruka, iruka, itari yatuza. Ah, mana yanjye we, irongeye. Ako chérie, oh, uzi ko uzanyicisha neza neza, uzanyicisha inkoni burundu burundu. Ako chérie, wakwihangana. Chérie, chérie, uragiye, ihangane, ihangane. Ako chérie, wakwihangana akanya gato konyine ko. Akanya gato k'iki? Ako chérie, ubu nta na rimwe ndagushimisha muri ubu buzima? N'iri na rimwe ntabwo riraba. Ako chérie, nuko mwagiye mushima, nuko umva nkubwire, ihangane. Ndekura, ndekura. Nese urancitse bya Urabona nyabyo? nk'ibintu uba Ako unkoze. chérie, wagiye ureka kumbabaza? Kutagira n'isoni. Nese ubu urancitse bya nyabyo? Wifata urampfubya. Chérie, umva. None ushaka iki? Chérie, ndagira ngo byibuze Urabona wihangane. nk'ubushyuhe ubuneje. Ako ubushyuhe gusa tujya tubuhandoringa, ihangane basi. Oya. Bya rimwe. Oya. Oya, mbabarira. witsiga. Oya, mva imbere. Nyambura ubusa vipi we? Sorry chou. Mhm. Kumpagaritse se n'ikibazo cye? Se uri imbwa, uri muzima, uri iki? Kubona umukobwa nkanjye uciyeho. Ese ndakubwiye ko umuntu arya ibyipfushije mwana. Ibyi? Ibyipfushije. Ubona ari ibyipfuje? None se ni gute umuntu muzima ahagarara ku muhanda, utambutse ahagarika? Nuko nari ngutegereje. Ntegereje Nari rero, dufitanye gahunda. nakubonye kare, nari Wambonye kare hehe? Mhm. Si ntacyo uba wibwiye. Cyaki nyine nibwiye, njye nakubwiye ati ntabwo njya ndya ibyipfushije. Njye none ngutegereje, ariko ntabwo ugiye kurya. Nakubajije ati se wambonye he? Akira, akira. Ntacyo uri kumvamo. Ibise ni ibiki? Ni ibyo ubona. Nyine ni ibiki nyine kuri Kondomu. Ikora iki? Ikora iki? Si uwundi uri robo, ugira ubwenge, uri igiki? Ese kuba umuntu ari kubaza ngo gikora ute, kimeze ute, ngo ndiro. Barakirya. Baraki. Iki kintu ntabwo nkizi. Okay, ntacyo uzi. Ntacyo nzi. Uri kubona se wowe utekereje neza, uri kubona bakimaze iki? Iki kintu ese natekereza gute kandi ntakizi? Okay, akira, ngaho muranyikubwira. Reka, reka. Ntabwo umobera. Nabwiye ko ntarya ibyipfushije. Ntabwo umobera. Umva se, umva se, umva se, umva se, umva se, umva tuvuga. Mobera. Itoneye tuba tuvuga. Nito. Ese no muguhobera bijemo? Ni agahato se? Urabikora, ntubikora? Ntabyo nkora kuguhobera. Mushishagure. Shishagura ndetse wako wabura ibyo ni ibiki? Ubu uramobera, ntumobera? Ntabwo nkuhobera. Uramobera, Ntabwo ntumobera? nkuhobera. Turabikora, ntitubikora? Ibyo ntabwo birimo. Ibyo birimo se? Uragira vuba. God have mercy upon us. Twabyemeranyije ko turabikora. Babyemeye. Okay. Hanyuma tugende wandika ibara. Ndakomora. Tugende, tugende nyine, nabyemeye, ariko wowe wifata nyine, wifata. Kandi uyu muntu. Nyine wowe wifata nyine, tugende. Umva. Fresh. Mbese ko wiruka cyane, wabaye iki? Sha, byihorere mwana pe. None se we vipi? Ni uko nguko. Se kumagaritse bite kandi? Ese ntacyo uba wibwira n'ugushora? Ongera turore. Reba. Baza. Ntabwo Nashonje ndabibona. Ntabwo washoje, uri muzima. Yahaha, wakoroheje. Wabyo unanyegera. Hasi we vipi? Vipi se we, ntacyo uba wibwira? Ibiki nyine umuntu aba yibwira? Ese si uri umuhungu? Ndi umuhungu, ariko niki mba ngomba Jya kwibwira? ushona. Co niki? Jya ushona. Nta mujye muvuga ibintu byose mu mazina yabyo, oya ndekura. Urekura. Tuvugane wenda tudakoranaho. Urasetsa. Njye Ese ntabwo iyo ibintu urumva Oya, bisekeje? ntabwo nabireka chéri wanjye. Okay, ngabwira ikintu mpagarikirana, nta kibazo. Nawe byibwire. Iki nyine ngira nawe icyo umbwira nyine ati. We ntabwo uba ureba, ntabwo ushona. None nshaka ko unkorakora ahantu hose. Ngo ngira gute? Unkorakora ahantu hose. Ariko cyabanza umuri urumogi cyangwa ucoma. Urasetsa. Urabikora. Cyarakaraga nawe iwacu wapfuye atyo, twabyibagiwe. Vugisha ukuri. Nuko. Urabikora? Nyego. Kumana. Urabikora nyine, ndashaka ko unkorakora ahantu Ariko se wa hose. tuvugana Nyine utangwa. urabikora. Undi iki kinyejana. Oya, hoya, sinkurekura. Urabikora cyangwa ntabwo ubikora? Gato niye tuvuga. Urankorakora Wende ahantu kura hose. tuvugane. Nawe ushigaje. We banza undekura tubaze iri se, ubundi ibintu byose ni ubwumvikane. Wapi. Nese ushaka kubikora no ku gahato? Urashaka kuncika. Nese nkuci ndanagucika ahubwo niba ari ibyo byawe. Uncika, ntabwo Itonde. wancika. Ngaho itonde nyine, ngaho itonde. Ntabwo wancika. Itonde. No, reka ngusabe akantu. Nsaba iki? Reka turyamane. Njye ndyamana nawe ako warasaze, iki kinyejana none ni Niba icyarya. ubyanze rero, ugiye gusaba Ntabyanze utuntu rwose. tubiri twonyine. Utuye. Uramobera unama akabizo hano, urabyemera? Ntabyo nemera. Urabyemera? Ntabyo Muri se nemera. kutancika nawe wancikira, urabikora? Nta yandi mahitamo arimo. Ibintu bibiri byonyine: uramobera umena akabizo hano ku itama, kandi urabikora. Icya mbere cyanze. Mbabarire ute Ute. wigendera. Nanjye nkubwire. Urabikora. Icya mbere cyanze. Reka tugerageze n'andi mahirwe ya gatatu, shaka ikindi. Nayo uramobera umena akabizo, urabikora cyangwa ntabyo ukora? Ntabyo nkora. Urabikora? Ntabyo nkora. Ubundi ntabwo uncika, urancikira he? Tekerezeho, urabikora? Murekure wigende. Mbitekerezeho nyine, wandekuye. Oya, bitekereze. Nyine wende kura. Urancika. Rero n'umupira wanjye wawukweduye. Twanagura n'undi chéri wanjye, tuzi ikibazo ntabwo ari amafaranga, tuzi. Njye nshaka ikindi kintu cya gatatu cyo guhita. Byemera. Nabyanze. Urabyemera? Asoni. Sha, nabyemeye. Kugira ngo ubasenyere rwose se, ugira ngo ushyire akabizo hano tugenda. Sawa nyine, n'inzira Hindura. Ariko ubu ngubu bw'iki gihe bwabaye gute? Umuntu abuhera ubuntu ntibushone. Abe sha, ibitekerezo byanjye wari ubijyanye sha. Oya. Aya. Asajya reka Ari tukumvikane. tuza, ariko ugenda gake. Nyine jya reka twumvikane. Ko se ibi ni ibiki mwuka Ako byanjye? nawe. Ariko wigira umwana. twarahagurukiwe nyamara. Se wajya ureka jya uciringa. Aha uri gufata ni hehe muko? Aha ushobora kuba mufungira. Sha, waretse mwana, waretse. Se ko wahindutse? Ihanga, njye nawe turaziranye se? Kuciye hano, uturutse hariya ruguru ugera hano ukaraga ibuno, ndarireba ndaryihorera. Ariko nyine yego ni rinini, ni ryiza. None se nyine niba wabibonye ko ari ryiza, wagize icyo ukora? Se wajya ureka kuba ntabwo uri kubyumva? Numva ibikize. Nyine n'intoki ureba imbere. Ubwo ni uburaya nyamuneka, ubwo ni uburaya. Se kuki wahindutse? Ndahinduka se? Njye nawe turaziranye, uranzi ntarahinduka se? Sha, uri kunaniriza ubwonko kabisa. Emera ibintu ndi kugusaba, ni ibintu byumvikana. Harya uri kunsaba ibiki ubundi? Hari Nyine. ikibazo ufite ngo nkufashe? Umva. Njyewe nagushakaga. Mbwira, ntarebe ndahari, ndakumva. Ntuzi ubu ntabwo uri kumva ukuntu ndi kugushaka. Si byo se? Ariko si biki biri byo? Ubu ntabwo uri kumva ibintu nshaka. Ubu ntabwo uri kubibona. Ndabigukumbuza. Nose ubibonye? Nyine ni byiza, ariko urashaka kungusha mu cyaha nyabo. Umva, ahangaha tugiye hagiye gukora yego oya. Urabikora si ubikora? Cana, ntabyo nkora. Okay. Reka reka. Nta kibazo. Uwo ntabwo ari njye rwose. Njyewe urashaka kungusha mu cyaha. Urabikora ntubikora? Urabikora ntubikora? Eh? Urabikora? Ikibazo ntabwo ndi bubishobore. Tugende, ndabyikorera, tugende. Ndabyikorera, tugende. Dupfe kugenda basi. Reka iyo wemera kare n'undi biba byaba. Mercy upon us.